Nyagasani Yesu nabane namwe. Nkuru nziza Yesu Kristo nkuko yanditswe na Matayo. Muri icyo gihe Yesu amaze kwinjira mu ngoro ariho yigisha, abatware n'abaherezabitambo n'abakuru umuryango baramusanga bati, ibyo ubikoresha bubasha ki? Ninde waguhaye ubwo bubasha? Yesu arabasubiza ati, reka nanjye ngire icyo mbabaza. Nimumbwira nanjye ndababwira inkomoko y'ububasha nkoresha ibyo. Batisimu ya Yohani yaturukaga he? Ni mu ijuru cyangwa ni ku bantu? Ariko bo baribwira bati, nidusubiza tuti ni mu ijuru, aratubwira ati, mwabujijwe n'iki kumwemera? Naho nidusubiza ngo ni ku bantu, ntidukira rubanda, kuko bose bahamya ko Yohani ari umuhanuzi. Basubiza Yesu bati, ntitubizi. Nawe arabasubiza ati, nanjye nuko simbabwira inkomoko y'ububasha nkoresha ibyo. Iyo ni ivanjiri ntagatifu yitwa Kristo. Bakristo bavandimwe, dusangiye kwemera Yesu Kristo akuzwe. Yesu Kristo akuzwe. Amasomo tumaze kumva akubiye ijambo rimwe no mu isengesho rimwe, gusaba ubushishozi n'ubutwari. Buriya kenshi dushobora kuba abakristo beza ariko tukabura ubushishozi. Iyo umuntu yabuze ubushishozi, ni naho no kwibeshya. Umuntu akaba yakora ibikorwa byinshi wenda by'urukundo byo kwigomwa, ariko bitarimo ubushishozi bigapfa. Noneho iyo habuze ubutwari, ubutwari nabwo ni ngombwa. Ngiye kubisobanura kugira ngo tubisabe muri gitambo cy'Ukaristiya. Umuhanuzi Balaamu yari yakodeshejwe, yari yishyuwe kugira ngo avume Isiraheli. Abanzi ba Isiraheli bamukodesheje, bamuhaye amafaranga ati, genda ubavume kandi bibakoreho. We araza, aricyo kimuzanye, aricyo cyamuzinduye. Ariko abona ibindi, abona inyenyeri ya Yakobo, abona umuryango ari umuryango udasanzwe. Noneho aho kuvuga ibyo bari bamutekereye, we avuga ibyo abona nk'intwari. Numva ko yarashishoje, byaramugoye, birumvikana ati, dore nari ngiye kuvuga ibi, nibyo banyishyuriye, bampaye amafaranga, nibyo bari banyigishije, ariko dore ukuri kwabyo, dore ukuri mbonye. Ati, dore ndabona inyenyeri ya Yakobo, mbega amahema yawe Yakobo ngo araba meza kimwe n'ingabo za Isiraheli, ameze nk'amazi atemba ava mu isumo, ameze nk'ubusitani bwo ku nkombe y'uruzi, ameze nk'imisaga yiterewe n'Uhoraho. Arakomeza akomeza ataka Isiraheli, atakibuka ibyo bamutumye, atakibuka ibyo bamwishyuriye. Bisaba rero ubutwari kugira ngo umuntu agere aha hantu, bisaba ubushishozi. Ivanjiri, Yesu arigisha mu ngoro, aturutse iyo mu cyaro cy'iwabo, umuturage wava Nyagasambu akaza kuri Katedrali Saint Michel, agatangira agateranisha pure, wendara tuvuge kwigisha ibyo kwigisha byo birakomeye. Ati, wowe uje uvuye he? Wowe ufite uwe ububasha? Ufite urwandiko rwa padiri mukuru? Umva ko Yesu bariya baje bashaka kumukanga, bari abafarizayi, abaherezabitambuka, ariko bari bakomeye. Noneho afata umwanya wo kubareba no kubabwira ubutwari nababwiraga n'ubushishoza. Ati, rero reka nanjye ngire icyo mbasaba, nanjye ngire icyo mbabaza.
nimukimbwira neza nanjye ndabasubiza. Noneho ati mumbwire batisimu, batisimu ya Yohani Batista yavaga mu ijuru, yavaga ku Mana cyangwa se ku bantu? We urumva ko yaramurikiwe nyine naro yaramurikiwe n'Imana kugira ngo we ari Imana, Yesu ni Imana. Aba icyo kibazo kirabagura mu mvugo y'abasore, kirabacanga. Noneho batangira kurebana bo no kujya mu mibare. Ntabwo ari gushishoza aho, ni imibare, ni ibindi, ni ubwenge nyine bw'abantu, bwa bwenge nyine buturuka kwa Sekibi. Yesu arakoresha ugushishoza kuvuye ku Mana, naho bo barakoresha ibivuye ahandi. Noneho batangira kwibaza ati nituvuga kuri abatisimu yavaga mu bantu, yari y'abantu, ko tuvuga ko ari y'Imana, ko Yohani Batista ari umuntu w'Imana, aratutse noneho niba aratuga ku Mana, kuki mutiha, kuki mutahindutse, kuki mutamwemeye, kuki mwamwishe? Mva ko batekereje vuba. Noneho bati nituva kuvuye ku bantu, nabyo abatureba rubanda nabo turababura, baradutera amabuye. Noneho bati ntitubizi. Yesu nawe arabasubiza ati nanjye rero kuko muvuze ko mutabizi, kandi twumvikanye ko mubanza mukansobanurira nimubimbwira neza nanjye ndibasubize. Nawe arabasubiza ati nanjye nuko rero simbabwira inkomoko y'ububasha nkoresha ibyo. Bakristo bavandimwe, rero kenshi tubura ubushishozi, tuvuge dutange ingero zoroshye mu kiganiro n'abantu, uriya wubaha, uriya utinya, uriya bose wawe akavuga ibintu bidasobanutse cyangwa se agakora ibintu bidahwitse. Kenshi na kenshi wenda aba bakristo baraceceka, ariko abandi barikiriza bya bindi bavuga ngo imvugo y'abakuru nyine nawe niyo nawe witse. Ntabwo ari ibyo, ubukristo ntabwo ari ibyo. Tugomba kugira ubutwari, tukagira ubushishozi, tukanga ikibi. Niyo umuntu avuze ibintu bidashimisha Imana, bidahesha Imana ikuzo, ntabwo wemerewe kugira ngo nawe ujyane nawe wikirize ugende utere icyotezo. No, ntabwo ari ibyo, ntabwo ari ubukristo. Ubukristo ni ugusaba iyo ngabire y'ubushishozi, tukareba ukuri kw'ibintu nk'uko Balaamu bari bamukodesheje ngo aze avume Isiraheli, aho kwivuma ahubwo akayisabira imigisha, akayisingiza. Natwe mu gihe wabonye ukuri kw'ibintu, mu gihe wabonye ukuri k'umuntu, ntukarenganye, ntugace iruhande. Umuntu ushaka kujyana mu kiganiro kidahesha Imana ikuzo, wabibonye, washishoje, ntuzabyemere. Tubisabe muri igitambo cy'Ukaristiya. Mutagatifu Lucia w'intwari, wabaye intwari ari umwana mutoya, adusabire kandi adushoboze.